Urakoze Mwami kuri kumwe natwe. Ndagushimira intebe yawe y'ubuntu uri hano hantu, ndagushimira imbabazi zawe zuzuye hano hantu, ndagushimira kugira neza kwawe, ndagushimira kuri kumwe natwe. Twumvise inkuru zawe, tumenya imirimo yawe iteye ubwoba, turasoma mu ijambo ryawe tubona imirimo n'ibitangaza byawe. Hari ubuhamya dufite ku mitima yacu, hari ubuhamya dushobora kubwira n'abandi, hari imirimo yawe twibonyeho, hari ubutabazi twakubonanye. Ariko turashaka Mwami urundi rwego rwo kugendererwa, turashaka kongera guhura nawe bundi bushya. Wowe Mwami, wowe ubwawe, turashaka kubona ubuzima bwacu buhuzwa nawe, bukabaho ibimenyetso by'abakubonye. Abantu bose bahuye nawe Yesu basubiragayo ubuzima bwabo buhindutse. Abakubonye hari ibyo bakize mu mitima yabo, bakira ikiruhuko cy'ukuri n'amahoro atemba nk'uruzi. Reka kubaho kwawe gutemba uyu munsi mu buzima bw'abahungu bawe n'abakobwa bawe. Amahoro yawe menshi abe umugabane w'abarushye n'abaremerewe. Amahoro yawe menshi, imbaraga zawe zikiza zivanayo umuntu wese umwanzi arambitse hasi. Imbaraga zawe zimwegure akwibonere, Mwami w'abami. Atari Imana yumva n'abandi, atari Imana asoma gusa. Reka ibyo yasomye n'ibyo yigishijwe bimuhindukire ubuzima uyu mugoroba. Reka ibyo twasomye n'ibyo twumvanye abandi uyu munsi tubyiboneho, uyu munsi bikoreke mu muntu wacu wo mo imbere. Kora ku maso yacu ahweza kubone, kora ku mitima yacu ikumva igusobanukirwe. Suka urukundo rwawe rwinshi rubona ubwicaro mu mitima yacu. Rimwe na rimwe abahungu bawe n'abakobwa bawe bamera nk'abatawe, bamera nk'abatararwumvise, bigatuma imvune z'iyi si zibashobora, bigatuma imiruho y'iyi si bayikorera ubwabo. Ariko reka umwumvishe urukundo rwawe, reka umwumvishe imbabazi zawe, reka zisogongereho, Mwami w'aba. Reka yakire ikiruhuko cy'ukuri maze umurutire ibindi byose. Uwakubonye amaso ye ntakikuvaho, uwakubonye nta zindi priorité agira. Uwakubonye, Mwami w'abami, ibindi byose byamburwa ubwiza. Uwakubonye, Mwami w'abami, ibindi byose byamburwa imbaraga. Ngwino twiyereke, Uwiteka Mana Nyiringabo. Turashaka imvura nyinshi, turashaka kugendererwa ku bwinshi, turashaka kubona imbaraga zawe mu buzima bwacu. Ese twazamura amaboko gute tutakira abandi? Ese twakuvuga gute tutarakubonye? Ngwino wisuke mu buzima bwacu, ngwino wuzure tugere ku mwuzuro wawe, ngwino utwuzuze nyaguhora ku ngoma, ngwino utwubake turubakika, ngwino wubake ahantu hose he hasenyutse, ngwino umwiyereke, ngwino umwuzure, ngwino usendere. Sendereza kubaho kwawe gutemba nk'imigezi, sendereza presence yawe. Presence yawe imara imvune, imvune zose z'isi, imvune zose z'amateka, imvune zose zo kubabazwa, imvune zose zo gutenguha, imvune zose zo guhemukirwa, imibabaro y'uburyo bwose. Iyo uhageze tumera nk'abatarigeze kubabazwa. Ngwino winjire, ngwino winjire mu ndiba y'umutima we maze umuguranire. Nasomye mu masezerano yawe sanga ngo ubasha kuvura imvune zo mu mutima, ndetse ngo utanga n'imitima mishya. Imitima yashenjaguritse ubasha gutanga imitima mishya. Mwami waba, gira umuntu uguranira uyu mugoroba, gira umuntu uguranira uhinduka ufatika, uhinduka ukuri. Nta gutungura Imana y'idini, nta gutungura Imana y'imigani, nta gutungura Imana basanga mu rusengero, nta gutungura Imana basanga kure. Reka yongera kwibonere, habeho guhuzwa mu buryo budasanzwe, habeho kugendererwa, habeho guhura nawe mu buryo budasanzwe. Reka ubuntu bwawe bwinshi butembe mu mitima yacu, reka kubaho kwawe kwinshi kuba umugabane wacu, reka kubaho kwawe gutembe mu byo yasize inyuma, ibyo akozaho umutima, umutima we ugasuhererwa. Reka kubaho kwawe kubigeremo, reka kubaho kwawe kubigeremo, kubaho kwawe kugere mu be batuma asuhuza umutima, kubaho kwawe kugere mu bye bituma arira ntabashe guhozwa. Reka kubaho kwawe, Mwami, kubaho kwawe kuzura. Ujya uvuga ijambo rimwe gusa ibintu bikajya mu buryo. Wa mugore w'Umusidonekazi yaje agutsakira kandi atarageraho igihe cy'abanyamahanga, araza aragutsakira. Yumvise amakuru yawe, yari yaramenye amakuru yawe, aza gutsakira. Uko niko twaje, Mwami, ari wowe dushaka. Nta mwana w'umuntu watumara inyota, nta mwana w'umuntu wadukiza ibyo dufite muri twe, nta mwana w'umuntu wadukiza ibyo twasize iwacu, nta mwana w'umuntu wadukiza ibyo twasize inyuma. Umusidonikazi aragutsakira, aragutsakira, ariko wavuze rimwe gusa uravuga ngo sindabona kwizera kungana gutya ngo no mu Bisiraheli, ngo itahire amahoro, umwana wawe arakira. Niba uvuga ijambo rimwe gusa, umwana wasigaye mu rugo agakira, n'uyu mwanya wavuga ijambo rimwe, ubuzima bwe bukazuka. Wavuga ijambo rimwe, ibyo byapfuye bikakubona. Wavuga ijambo rimwe, agakiza kukura akagahishurirwa, mwami waba akagahishurirwa. Erega bakubonye bashize inyota y'ibindi bintu byose. Iyo umuntu akubonye, mu maso ye haracya, uruhanga rwe rurakomera, ubuzima bwe ntibuba bugicogora ukundi. Urakoze ko ari wowe kiruhuko cy'ukuri. Urakoze ko ari wowe mahoro y'ukuri. Uri umwami wo gupfukamirwa, uri umwami wo kwizerwa. Nasanze utarobanura ku butoni.